Umwarimu yarimo yigisha abana, abereka ububi bw'inzoga. Nuko azana ibirahuri bibiri, kimwe ashyiramo inzoga, ikindi ashyiramo amazi. Hanyuma azana umunyorogoto, awushyira mu kirahuri cy'amazi. Ugezemo urinyorogotora, bigaragara ko nta kibazo ufite. Hashize akanya afata wa munyorogoto, awushyira mu cy'inzoga. Wa munyorogoto uhita upfa utanasambye. Nuko ahita abaza abanyeshuri ati: "Ese isomo mukuye mu byo mumaze kubona ni irihe?" Umwe mu banyeshuri ahita amanika akaboko ati: "Isomo dukuyemo ni uko umuntu unywa inzoga atagira inzoka mu nda." Hari umugore wari ufite umukozi wo mu rugo. Rimwe uwo mugore yabura ikariso ze ebyiri. Nuko ari hamwe n'umugabo we, ahamagara wa mukozi ati: "Mbwira ko nabuze amakariso yanjye, ninde uyiba?" Ati: "Kandi wasanga ari wowe uyatwara." Umukozi ati: "Oya," ati: "ndetse n'umugabo wawe yambera umuhamya, ntabwo njya nambara ikariso." Umuhungu yagiye gukwa umukobwa, maze sebukwe amuca 800,000. Umuhungu biramubabaza cyane, atangira kwijujutira abo kwa sebukwe, agira ati: "Kera twakwaga isuka cyangwa inka kandi bakaguha umugeni w'isugi, none ubu muraduca ariya mafaranga yose, kandi ku mukobwa waryamanye n'abagabo batabarika, akanakuramo inda zitabarika." Abo kwa sebukwe baramusubiza bati: "Kuri iki gihe agaciro k'inkwano kariyongereye kubera ko muri gutwara abakobwa bafite uburambe mu kazi." Hari umwana wajyaga yanga kwambara ikariso, maze nyina akamukubita. Nuko rimwe umwana abaza nyina ngo kubera iki akunda ko yambara ikariso. Nuko nyina amusubiza ko ari ukugira ngo ahishe icyubahiro cye. Nuko rimwe haza abashyitsi kubasura, wa mwana yanga kubimukira, babuze aho kwicara. Nuko nyina aramutonganya ngo: "Wa mwana we, wagiye wubaha abashyitsi?" Nuko umwana avanamo ikariso, atangira guha abashyitsi icyubahiro. Nuko umwami ajya ku rugamba, ariko asiga akingiranye umwamikazi we, ariko urufunguzo aruha umugabo wari inshuti ye magara. Aramubwira ati: "Nimara iminsi 4 ntaragaruka, uzakingure umutware, uhite umugira umugore wawe, rwose nta kibazo." Nuko umwami yurira ifarashi aragenda, ariko hatarashira iminota 20 agiye nyine, umwami abona wa mugabo aje yirukanka cyane. Yahagera ati: "Nyagasani, wampaye urufunguzo rutari rwo." God have mercy upon us.